None se mu cyumba cyameze gute? Sha harashashe nyine, hameze neza. Hari n'ashashe nzi kuraza, urebye wanaharyama nta n'amasegonda agashira utanasinziye. Kimwe ko mu cyumba cyawe hameze. Ni cyiza pe. Ariko rero nkubwire, ndahita nigendera. Sha nta kibazo. Maze ubwo n'undi nintaha ntabwo mumaraza kubimenya. Yabwirwa n'iki se utabimubwiye? Yabwirwa n'iki? Yabwirwa n'iki utabimubwiye? Ese ugenda mu muhanda wambaye gutya ubundi? Ingofero. Ugenda wambaye nyine ntabiki. Urabona ahantu hanze igitanda hasi. Cyose biri hirya. Ese wowe wabikoze kandi? Ibiki? Ibyo ngibyo uri kumbwira ngo dukore neza. Ibyo si ibyo mbikoze kare, ni wowe nari ntegereje ngo tubikore nawe bwa mbere ubwanyu. Mba numva njye mbifitiye ubwoba njyewe. Rw'ikizi nta kintu waba banakugisha ukuntu turabikora. Namenye igihe ariko ko dushaka twanabyinjira neza. Shawazi tanganiza. Izi tubyara rero niba cyasigaye bigeze. Kubera iki se? Kubera iki? Shyiramo metero Oh, tutarwara COVID. Nta kintu twaba, turakingiye. Ntabwo dukingiye. Ngaho tugenda ariko mba mbonye. Shahu. Kwigendera ko ari byo biba. Nta kintu byaba bimaze ariko cyane. Biretse ibyo byaba byiza, sibyo? Reka aho kanze mubwire ikintu cyaba kizima, reka nzagaruke. Urashambwira nyine uzahita ugenda, ntabwo uratinda. Umunsi nzabikora igihe kingana? Nta byarenza iminota 5. Ariko reka Kubera si iki? Kubera iki? Buriya ahantu ugeze niho wakagombye gutinyuka.